Ikaze mu kiganiro Cafe Sport kuri uyu munsi aho tugiye kuganira kuri bimwe mu bibazo byugarije ruhago hano iwacu mu Rwanda ndetse no hanze, amwe mu makipe ari muri crisis cyangwa se muri crise. Ikipe ya Rayon Sport nyuma yo kutitabira amarushanwa y'igikombe cy'intwari cyabaye mu ntangiriro z'ukwezi kwa kabiri, mu mpera zo kwa mbere ndetse irushanwa rikinjira mu kwezi kwa kabiri. Rayon Sport rero ikaba yamaze guhanwa n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa. Ese Rayon Sport mu by'ukuri yaba izira iki? Ikindi kintu Ferwafa itekereza iki kuri ibi bihano bya Rayon Sport? Ese ubundi byagenze gute kugira ngo Rayon Sport ititabira aya marushanwa? Ba nyir'ubwite bafatiwe ibihano barabitekerezaho iki? Rero turaza kuganira n'abayobozi ba Rayon Sport mu kanya hano mu kiganiro Cafe Sport. Ku rundi ruhande ariko dufite ikipe ya FC Barcelone iri muri crisis, nayo ifite ikibazo, ariko ni ikibazo mo imbere mu ikipe, aho bamwe mu bayobozi by'umwihariko Eric Abidal akaba ari umuyobozi ushinzwe sport muri Barcelone utumvikana na Kizigenza Leo Messi. Barapfiki? Ese koko uru runtu cyangwa se umwuka mubi uraganisha ikipe ya FC Barcelone? Turaza none kurebera hamwe ikipe ya FC Barcelone avugaga na Real Madrid zasezerewe icyarimwe mu gikombe cy'umwami, icyo bita Copa del Rey. Ese bifite ingaruka ki kuri La Liga ari ryo rushanwa risigaye, ndetse na Champions League amakipe abiri akirimo? Ku rundi ruhande rero turaza no kureba bwa mbere mu mateka ya Premier League habayeho ikiruhuko ku makipe. Ese koko iki kiruhuko bahaye amakipe ni ikiruhuko kidasanzwe muri iki gihe cy'ubukonje? Kiraza gufasha iki aya makipe ku bijyanye n'iminsi isigaye ya shampiyona? Nitwa Edissa Biti, nkaba ndi kumwe n'abatumirwa bangiye babiri hano. Ndi kumwe na Kabera Frank Romeo, akaba ari umusesenguzi n'isura mumenyere hano kuri televiziyo Rwanda. Turi kumwe kandi na Edmond Nkusi, akaba ari umuyobozi wa Penya Barcelonista, akaba ari fan club ya Barcelona. Ntawaganira ku ikipe ya Barcelona muri iki gihe, cyane ko tutagomba kuganira ibyiza gusa. Niyo crise zibayeho abantu baraziganira bakanasobanukirwa mu by'ukuri aho ziganisha. Yego. Ngaho nguko rero mu kanya gato turaba turi kumwe ku murongo wa telefone n'umuyobozi wa Rayon Sport, akaba ari Munyakazi Sadat, uza kutubwira ku cyemezo cyafatiwe Rayon Sport ndetse nuko bo bacyakiriye. Ariko reka mbanze mbabaze Frank, wakurikiranye igikombe cy'intwari mu by'ukuri, ku bijyanye n'ibihano, abantu baravuga ngo iri rushanwa uburyo kiriteguwemo, by'umwihariko wo gukurikirana amarushanwa, imitegurire y'amarushanwa ubwayo n'uburyo ki ashyirwa kuri calendrier, wowe ubibona ute ku ngengabihe tuvuge ya saison? Iyo urebye shampiyona umupira wo mu Rwanda, ukareba amarushanwa ahari, ukareba agenda yiyongeraho, ukareba n'ibihabwa amakipe kugira ngo yitegure abe yakwitabira amarushanwa, ntabwo bavuga ko bihagije, kuko usanga amakipe atakaza byinshi kugira ngo yitegure. Urebe imbaraga shampiyona itwara amakipe, ukareba igikombe cy'amahoro, hajemo igikombe cy'intwari, usanga ko biragoye. Aho ni kimwe. Ariko ikindi kivuga kiti ese kwitabira ni uburenganzira bw'umuntu, umuntu ashobora kutitabira ntiyitabire, aho no hari ikibazo. Kibazo ese kuki noneho niba tugarutse ku gikombe cy'intwari, kuki Rayon Sport igiye guhanwa ku gikombe cy'intwari kutigeze kitabira, ariko tukaba tuzi ko hari ikindi gikombe cy'igihugu, igikombe cy'amahoro, amakipe ashobora kwitabira ntiyitabire kandi ntahanwe. Mu buryo bw'amategeko ndi mpagaze ku ruhande rw'amategeko, nemera yuko niba kuko ikipe ititabiriye birakwiye kwihanwa kugira ngo ntibibe nko kwinjira mu isoko umuntu ajya asohoka ibyo yashakiye. Niba koko hari amategeko agenga irushanwa runaka agenerwa amakipe runaka, hakaba ikipe itagomba kuyubahiriza, kuri gihe nibwira yuko ni byiza yuko ikipe ihanwa kugira ngo n'ubutaha n'andi makipe afite gahunda yo kuba yakinisha abantu ntiyitabira amarushanwa bibe byahagarara. Edmond, nyuma yo gushyiraho gahunda y'igikombe cy'intwari cy'ikipe ya Rayon Sport,
kimwe n'andi makipe yamenyeshejwe ko hari irushanwa ariko bidatinze ikipe ya Rayon Sport wenda nk'uko tuza kubibona yasohoye inyandiko ibarwa igaragaza ko Rayon Sport yakagombye kuba informed cyangwa se nk'uko tubibona hariya bakagombye basaba ko amarushanwa yose aje hagati muri saison Rayon Sport igomba kuba informed cyangwa se kumenyeshwa kandi kagira n'uruhare. Amwe mu magambo akubiye muri no lettre Rayon Sport igomba kumenyeshwa ayo marushanwa ikanagira uruhare mu kuyategura. Sabi turakoze ngiye kuri iyo sije cyane cyane ya Rayon Sport n'igikombe cy'amahoro na federation nta byinshi ndi buyivugaho cyane ariko icyo nzi neza cyo nk'umuntu ukurikirana umupira w'amaguru muri rusange nuko Rayon Sport ni imwe muri ikone z'umupira w'amaguru mu Rwanda ndavuga ni ikipe y'ikigugu ndetse na federation ntekereza ko hari uko bazabiganira yaba ari ibibazo bya ntazibana zidakomanya amahembe ariko icyo nzi neza nuko Rayon Sport nk'ikipe y'ikigugu mu Rwanda hari uko izaganira na federation kandi ibibazo ntekereza ko bizageraho bikarangira. Wenda reka turebe igihe ikipe ya Rayon Sport yasabaga ko bimwe mu bintu bisa nk'ibihindutse mu gutegura reka wenda ku ruhande rwa technique badufashe gukurikira umunyamabanga wa Ferwafa akaba ari Regis Wayezu Karangwa icyo yasubije igihe Rayon Sport yangaga kwitabira aya marushanwa ndetse n'ukuntu Ferwafa yo yahise ibyakira icyo gihe. Wayezu Regis. Twabahaye neza amabwiriza rero yo ajyanye n'amarushanwa y'umupira w'amaguru agenwa na Ferwafa ariko ikaba yanakwifashisha urwo rwego biba bifatanyije gutegura amarushanwa ariko urwo rwego hanini ibyo rukora ni ibijyanye n'indi myiteguro ariko ibijyanye n'umupira w'amaguru amategeko ku mupira uzakinwa ibyo ni Ferwafa ibigena ku cyo rero mwari muvuze uwateguye irushanwa ubwo muri aka kanya ari we Ferwafa ategura amabwiriza n'amategeko azakurikizwa hanyuma wowe watumiwe kimwe nuko mwabibonye hano mwabonye ko amakipe yacu yose abanyamuryango bose ntago bitabiriye Peace Cup ni uburenganzira bw'umuntu iyo yemeye kwitabira iryo rushanwa araza iyo abonye hari ibyifuzo ashaka gutanga arabitanga bikigwaho ariko finaloma amategeko n'amabwiriza yagenwe usabwa kwitabira irushanwa iyo yemeye kuryitabira agomba kubyubahiriza kandi nakomeje kubona mu buryo butandukanye amakuru y'uko hariho abatekereza ko Rayon Sport yamenyesheje Ferwafa ko mu gihe icyo cyifuzo cy'uko abakinnyi badafite ibyangombwa bakwemererwa gukina kugira ngo bimenyereze bitoze kitabayeho ko Rayon Sport itazitabira irushanwa nagira ngo rwose mbatangarize ko mu ibaruwa batwandikiye ibyo nta birimo. Frank biratunguranye kumva mu ntangiriro deja urumva ko communication yari ifitemo ikibazo rugikubita. Ikintu gisa nkaho gitangaje ubundi n'urushanwa ryitabirwa n'amakipe ane ya mbere muri shampiyona nicyo ni kimwe niko yenda bariteguye ushobora no kwagura cyangwa se bakahindura mu gihe kizaza. Niba amategeko agenga n'irushanwa avuga yuko amakipe itumiwe amakipe yose Ferwafa yatumiye kwitabira igikombe cy'intwari aba agomba kucyitabira ntayo agomba guhakana niba ariko amategeko ameze kandi ubwo Rayon Sport kimwe n'abandi banyamuryango bose ba Ferwafa bose baba baramenyeshejwe yagombye kubahirizwa. Kuba rero yafatiye ibihano kuri ayo mategeko kuko niba hari kuri giyewe nta kibazo mbifitemo biratuma ahubwo n'ubutaha andi makipe amenye ukuntu hitwara. Reka nguhe nk'urugero yenda tuzi ko dukurikije uko amakipe yubatse ikipe nka PL ikipe nka Polisi nakuntu batakwitabira kino gikombe ngaho utekereza tuvuge nk'igihe bibayeho wenda ntibiraba ibaje nk'igihe bibaye tuvuge nka Rayon Sport ikaba ya mbere kujywa na Kiyovu Mukura AS Kigali n'izindi noneho bakategura igikombe cy'intwari itegeko rivuga ko bagomba kwitabira amakipe ane ya mbere ugasanga ayo makipe yose avuze ko atazitabira icyo gihe byagenda gute? Kuri gihe rwose ngiyewe kuri uruhande niba ariko bimeze birakwiye yuko habaho amategeko n'amabwiriza akurikizwa cyane ko mu mupira w'amaguru usanga tuzi yuko hari ibintu byinshi byagiye bibamo Ferwafa ikagenda iberereka
ugasanga nka komisiyo ishinzwe gufata ibihano ugasanga rwose isa nkaho idakora cyangwa se yajyana reaction ikabikora itinze bigatuma hari ikintu gisa nkaho kigaragara yuko rwose umupira w'amaguru mu Rwanda nta byemezo bifatwa nta guhanwa. Aha ntabwo byatuma nibuka byatumye nibuka nk'ubushize reba Kiyovu ushize imanuka mu cyiciro cya kabiri ugasanga iragarutse mu cya mbere mu buryo budasobanutse, ugasanga umukinnyi nka Muhadjiri ya image yatunguye abantu i Muhanga afatiye ingobyi Brankara akayijugunya ugasanga nta reaction ibaye. Reba umukinnyi wa Rayon Sports Yannick Kamara agenda agashyira ibintu mu izamu akina na Mukura bikangiza isura y'u Rwanda hanze ku mateleviziyo. Birakwiye ko hari ibintu by'akaduruvaye ibintu by'umwanda biva mu mupira w'amaguru, ikintu cya mbere cyabikuramo n'aya mategeko kuko n'amabwiriza akwiye kubahirizwa uko byagenda kose bititaye ku marangamutima y'umuntu runaka cyangwa se ku ikipe runaka ku izina ryayo. Nyuma yabyo rero wenda kugira ngo binasobanuke neza, ikipe ya Rayon Sports yafatiwe ibihano, ni ukuvuga ko Rayon Sports itemerewe kwitabira cyangwa se gutegura umukino wa gishuti yaba mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu mu gihe cy'umwaka umwe, sibyo Edmond? Ni ibyo bihano rero byafatiwe ikipe ya Rayon Sports. Rero nta muntu wavugira ikipe ya Rayon Sports yaba hano muri studio ndetse no hanze udahereye ku muyobozi wayo ari we Munyakazi Sadat wanahise anakora reaction cyane ku bijyanye n'ino mvuga. Ku murongo wa telefone bambwiye ko Sadat ari kumwe natwe. Perezida waba utwumva? Yego ndabumva. Nk'uko byumva rero turi kuvuga Ferwafa bafatiye ibihano umwaka umwe mutitabira amarushanwa cyangwa se mudategura match za gishuti mu gihugu ndetse no hanze. Mu buryo wenda mwebwe nk'ubuyobozi bwa Rayon Sports cyangwa umuryango mugari wa Rayon Sports mwakiriye mute kino cyemezo cya Ferwafa? Reka mbanze mpereko kuri reaction y'uwo wari umaze gutanga ibitekerezo bye. Ni Kabera? Kabera nibyo ibyo avuga ko amakipe agomba guhanirwa. Sinzi yamunyumva neza numva ijwi rigaruka. Turakumva neza cyane. Okay, navugaga yuko yavuga ko amakipe agomba guhanwa kubera ibintu binyuranye ashobora kuba yakoze nta wigize ko yigira cyangwa ngo agire uko yitwara. Ibyo ndabyemeranywaho nawe. Gusa icyo ntemeranywaho nawe ni uko ibyo bihano byareba abantu bamwe. Niba Rayon Sports yakosheje yahanwa, niba indi ekipe yakosheje yahanwa, ariko abantu bikaba ku buryo bungana. Ala? Ndakumva? Yego navuga yuko amakipe yose yahanwa ku buryo bungana kuko abanyamuryango bose bareshya imbere y'amategeko. Niba Rayon Sports ititabiriye irushanwa ry'ubutwari ishobora guhanwa hamaze kumvwa impamvu yayo. Ariko n'amakipe atitabiriye n'ikindi gikombe ukibaza se kuki yatahanwe niba Rayon Sports igomba guhanwa. Aho ni naho tunakemanga ibyemezo byafashwe. Ari naho warunambaje se twabyakiriye gute, tubyakira mu rwego rwo kugaragara yuko ari ibyemezo biturenganya. Impamvu tuvuga ko biturenganya ni nk'ebyiri z'ingenzi. Iya mbere ishingiye ku rwego rw'amategeko. Amategeko yifashishijwe agenga competition mu Rwanda mu ngingo ya 60 nibyo ko kwiteganya ibihano, ariko ibyo bihano biteganyirizwa amarushanwa anyuranye kandi atuwe yemewe na Ferwafa cyangwa se n'ishyamwe cy'umupira w'amaguru mu Rwanda. Ariko irushanwa si ubwa mbere ribaye Perezida. Nyihanganira ingingo ya 14 y'ayo masezerano ya competition mu gace kayo kase na B asobanura neza ko hari amarushanwa ashobora kuza muri Ferwafa ariko atarateganyijwe muri iryo tegeko rya competition. Ayo mategeko avuga yuko ayo marushanwa nk'ayo ngayo ashyirirwaho amategeko yihariye ari nayo ashobora guhana ekipi ititabiriye ayo marushanwa. Ikibazo twibaza ni iki ngiki, ese iri rushanwa ry'ubutwari ryemewe cyangwa se ryaremejwe mu marushanwa ya Ferwafa? Niba ryaremejwe ryemejwe nandi? Ibyo iyo tugiye mu mategeko tukareba dusangamo yuko amabwiriza yashyizweho n'umunyamabanga mukuru wa Ferwafa
ndetse aba ari nawe wemeza ko iryo rushanwa ribaho, ariko twareba muri sitati igenga Ferwafa tugasanga we nk'umunyamabanga mukuru adafite ubushobozi bwo kwemeza irushanwa rishobora kwitabirwa na Ferwafa. Bivuga yuko deja iryo mu rwego rw'amategeko ntago ririya rushanwa riremezwa ku rwego rwa Ferwafa ngo ryemezwe n'inama y'inteko rusange cyangwa se komite nyobozi ya Ferwafa. Ibyo bigaragarira ko bashyizeho amabwiriza yaryo ndetse n'abemeje yuko tugomba kuryitabira. Dushingiye kuri ibyo ngibyo dusanga deja kuba ryaremejwe n'umuntu udafite ubwo bubasha bitamuha stati juridique cyangwa se icyerekezo cy'amategeko kimwemerera kuba yariduhaniraho. Ariko noneho reka tugane ku bihano. President, navuze yuko wenda utarajya kureho gato ndagira ngo nkubaze bimwe mu byo bavuga ko Rayon Sport yakoze nuko hatabayeho koroherana. Rayon Sport ntigishaka koroherana, wenda impamvu y'irushanwa utaragera kure ntago Rayon Sport ibereyeho kutoroherana. Ibyo ubworoherane buba ku mpande zombi, ntago ari Rayon Sport yorohera umuntu uwo ari we wese, ahubwo abantu baricara bagashakira igisubizo hamwe bakareba icyakorwa. Igihugu ni icyacu, icyerekezo ni kimwe, umutoza n'umwe. Ntabwo nakumva yuko Rayon Sport ari yakwigira akagarara ngo ntiyoroherane. None twasabaga kuki mutaganiriye President? Kuki mutaganiriye? Ikibazo mbajije ni cyiza cyane. Twe twakoresheje kano zose z'ibiganiro bishoboka kugira ngo tubashe kumvikana na Ferwafa ku kibazo twari dufite, ariko yo ntiyashatse kutwumva. Ahubwo wavuga ngo utarohereye abanyamuryango wanatubujije amahirwe yo kwitabira irushanwa ry'ubutwari, njye navuga ko ari ku ruhande rwa Ferwafa. Impamvu mbivuga gutyo iroroshye cyane. Bakimara kudutumira twaritabiriye, tujya mu nama, twumvikana ko bashyiraho draft y'amategeko. Iyo draft bakayitwoherereza tugatanga ibitekerezo. Ibyo bitekerezo twarabitanze kugira ngo bibe byakwitabwaho mu gukora amategeko ya nyuma, ariko ntibyahabwa agaciro, ndetse na nyuma yaho tukomeza gukominika Ferwafa inshuro zitari munsi y'eshatu cyangwa enye. Ferwafa ikomeza kutwangira ibyo twayisabaga, ariko ikibazo si n'icyo ngicyo. Tukibaza ngo ibyo twayisabaga by'uko abakinnyi bari batarabona lisansi bahabwa umwanya bagakina, cyane ko nta bakinnyi twari dufite bahagije. Umwaka wabanjirije uyu nguyu mu irushanwa nk'iri ngiri byari byemewe. Aka kanya kuko Rayon Sport ariyo yabisabye ntabwo byemewe. Ukibaze se ni uko Rayon Sport ari Rayon Sport cyangwa ni ikindi kiba kibyihishe inyuma. Ariko ibiganiro twagerageje kubikora na Ferwafa, ndetse bigera naho birenga inyandiko. Njye ubwanjye ngerageza kubona n'abayobozi ba Ferwafa kuva kuri ESG tuganira kuri iki kibazo inshuro zitari munsi y'eshatu enye, tumuhendahenda kugira ngo tube twakwitabira. Nageze naho twifashisha perezida wa komisiyo ishinzwe iby'intwari z'igihugu, nyakubahwa Damien, tuvugana amasaha arenga 2 tumubwira ikibazo dufite, tunamusaba ko yadufasha kugira ngo iki kibazo gikemuke twitabira irushanwa. Twari turi muri lokali, ntabwo twari twagiye muri lokali tudashaka kwitabira irushanwa. Mukuru abavuga yuko tutabaye seya cyangwa tutashyizemo ubwumvikane, nababisobanura uko bishakira, ariko ku ruhande rwa Rayon Sport ntacyo tutakoze kugira ngo tube twakwitabira ririya rushanwa. President, bimwe mu bigarukwaho nanone hari ibihano mwafatiwe, hari uburyo ki, ariko muri reaction by'umwihariko kuri tweets yakomeje kunyura cyangwa se gucicikana hirya no hino, tweets yawe yasabye ko habaho n'ubwegure bwa Ferwafa. Aho ngaho washatse kuvuga iki? Bamwe baravuga ko wageze kure mu gukora reaction yawe. Nibyo koko iyo Twitter ntago nyihakana ko ntayikoze, ariko ibyo biterwa ni byinshi mu bibazo abantu bahura nabyo, wenda ntari buvugire kuri radio aka kanya cyangwa kuri televiziyo, ariko ibyo ari byo byose umuntu ageraho abwira umuntu ko atakimufitiye icyizere ari umuyobozi we, ni uko aba afite agahinda n'akababaro k'igihe kirekire. Ntabwo ari iriya rushanwa, ntabwo ari
ibi bihano ariko twumvaga dufite ako kababaro ko guhora turenganywa bigera naho twumva ko umuyobozi wacu tutakimwizeye. Mu yandi magambo ni nkaho atari kiriya cyemezo gusa kibabangamiye, bisa nkaho ni ikintu cyaje kiyongeraho cyangwa se ni cya gitonyanga gituma nanone amazi ameneka. Navuga yuko ari ibintu n'ubundi byari bituwe bisanga ibindi binyuranye, aka kandi ntari buvugere kuri televiziyo cyangwa kuri radiyo, ariko nka Rayon Sport tuzi neza cyangwa dufite ibintu byinshi byagiye bitubabaza bikozwe na Ferwafa, ariko aka kanya nkeka ko hari inzego zinyuranye, hari abatugira inama, badushakira ibisubizo. Ntekereza yuko bari bushake uko twashaka ibisubizo by'ibi bibazo byose. Ibyo ari byo byose ntabwo intore ziganya dushaka ibisubizo, no mu ishyamba ry'inzitane burya twishakira inzira. Ntabwo nteka yuko iki kibazo kiri budutere kiri butunanire nk'abanyarwanda kugishakira igisubizo. Wenda tuvuye ku bibazo rero, reka wenda mu magambo make, ubu ngubu shampiyona yongeye irasubukurwa, imikino yatangiye, ubu twavuga mu gihe gisigaye cya saison, objectif ni izihe za Rayon Sport, cyane ko mu by'ukuri hakirimo intera mo gato n'ababarusha amanota. Uyu munsi objectif zanyu ni izihe nk'ikipe nka Rayon Sport uyu munsi? Objectif za Rayon Sport ni za zindi n'ubundi isanzwe ifite. Rayon Sport ni ekipe ishaka ibikombe, Rayon Sport ni ekipe ishaka intsinzi. Objectif yacu bishingiye aho ngaho. Navuga yuko rero ku bijyanye na shampiyona nta kindi dutekereza uretse intsinzi, kuko kugira ngo tuzatware igikombe cya shampiyona tukisubize ni uko hagomba kuboneka intsinzi zinyuranye kandi tukaziharanira. Ibyo rero nizo objectif za Rayon Sport. Nshishikariza abareba bose kuba hamwe n'ubuyobozi na ekipe yabo kugira ngo dutware ibikombe, yaba igikombe cya shampiyona ndetse n'igikombe cy'amahoro, kuko ibikombe byombi dushaka kubibika mu kabati kabitsemo ibindi bikombe bya Rayon Sport. Reka tugushimire rero Perezida. Murakoze cyane. Uwo rero akaba ari Munyakazi Sadat, akaba ari perezida w'ikipe ya Rayon Sport. Edmond Sadat, mu by'ukuri avuze akari ku mutima. Mu by'ukuri uko kwitana ba mwana, mu by'ukuri Ferwafa ifite ukuntu ikora, ariko Rayon Sport n'umunyamuryango wa Ferwafa Comité Executive, ubundi wavuga ko ikorera abanyamuryango. Kuki guhuza ya synergy, abantu guhuza ibiganiro, nicyo ubona niho ibintu bipfira kugira ngo abantu bumvikane? Kuko iyo urebye ni detail ntoya mu by'ukuri, ariko zijya kubyara ikintu kinini. Ntekereza ko ari communication, ni ikibazo cya communication, ariko ntekereza ko abantu buri gihe bakominikanye neza mu gihe nyacyo, nta kibazo cyagombye kuvuka. Perezida wa Rayon Sport yavuze uko abyumva n'uko abitekereza, ariko ikintu cy'ingenzi cya mbere nakuyemo ni uko hari aho yavuze ati twagombye kuganira. Federation yaba ari na Rayon Sport ni ibintu byuzuzanya nk'uko baramaze kubivuga. Ikindi ni uko atari no kuzuzanya gusa, ngira ngo Rayon Sport ni imwe mu makipe atuma iyi shampiyona rwose ishyuha kandi ifite n'abafana benshi. Ntekereza ko rero yaba ari kuri kote ya Federation yaba ari na kote ya Rayon Sport bagombye kwicara bakaganira, bakamenya yuko ari abantu buzuzanya, ko Rayon Sport ifitiye akamaro Federation na Federation ifite akamaro Rayon Sport. Ntekereza ko rero nk'uko yagiye bigarukaho, ntekereza ko nubwo hari icyemezo cyafashwe na Federation ariko ntarirarenga, ubuyobozi bwa Federation y'u Rwanda y'umupira w'amaguru mu Rwanda n'ubuyobozi bwa Rayon Sport barenge noneho kuba bakandikirana nimba ari amabaruwa, bakora inama baganire. Ntekereza ko igisubizo kizaboneka kandi twongere tubone Rayon Sport idafitiwe bino bihano. Frank, twari dukeneye kugera hano, ahubwo nge bitumye nibaza ikindi kibazo. Ni ukurikije ibyo umuyobozi wa Rayon Sport atubwiye, biratangaje kubona Rayon Sport nk'umunyamuryango wa Ferwafa iriya communication Edmond yagarutseho, uburyo bahana amakuru
Neno nk'ubu tuvuge ushobora kubaza n'umuyobozi w'indi ekipe tufashe yenda Kiyovu Gasogi n'izindi wasanga nabo bafite kundi kuntu wenda batumvikana na Ferwafa. Ibyo biratangaje inisura nakwita ko mu gihe kigezweho cy'uyu munsi mu gihe uburyo channel za communication zabaye nyinshi cyane ni ikintu gisa nkaho kigayitse. Ubundi abantu ba umunyamuryango cyane nk'umupira w'amaguru bujya muri siporo communication muri siporo nayo binoroshye cyane kurusha n'ibindi byose. Biratangaje no kubona umunyamuryango wa Ferwafa nka Rayon Sport ubona ko hari nk'ibintu cyambere babaye no mu mujyi umwe bashobora kwandikirana bashobora guhamagarana urye nk'inshuro bagiye baganira bakavugana yaratubwiye ko bashatse no guca ku zindi nzego zirenze umupira w'amaguru kugira ngo bumvikane uburyo bakwitaba kino gikombe ariko urabona yuko iki kibazo cya communication kirimo ko kirangiza ibintu byinshi cyane kandi ikindi nk'uko nabitubwira ubona yuko hari ibindi bintu bisa nkaho ari ibya kera basa nkaho yenda Rayon Sport itarishimiye cyangwa se itishimiye uburyo Ferwafa agenda yitwaraho cyangwa se yifatiraho ibyemezo. Urabyumva ko wenda nacyo nabajije Sadat ese koko mu by'ukuri mu mvugo ye ni nkaho hari ikindi kintu cyangwa ibindi bintu bisanzwe bihari niko bigaragara niko byumvikana hari ibintu bisanzwe bihari byabayeho yenda hagati ya Rayon Sport na Ferwafa noneho kino kikaza gisa nkaho cyorosora cyangwa se kibutsa Rayon Sport agahinda cyangwa se kutishima ku byemezo yabarafatiwe na Ferwafa. Ibyo byose rero bituruka ni communication itari nziza ko ntabwo nibwira yuko ari ikibazo cyihariye Ferwafa cyane na Rayon Sport kuko Rayon Sport umwe mu banyamuryango ba Ferwafa ni umwe mu ikipe ituma Ferwafa yinjiza amafaranga kuko Rayon Sport igira abafana benshi cyane imikino nk'urugero twarebye twese igikombe cy'intwari kutitabira kwa Rayon Sport twabonye yagize impact mu bafana baza ku stade ntabwo ari igikombe gusa n'ibikombe byose yaba muri champion cyangwa igikombe cy'amahoro ntabwo rero byumvikana ukuntu ubundi Rayon Sport yajyanye ikibazo na Ferwafa. Sabi wenda yaravuze harimo akabazo nyine turabibona ko harimo akabazo hagati ari akabazo ni ikibazo ikindi Romeo arimo kuvuga ati ushobora no gusanga ari abandi banyamuryango bafitanye ikibazo wenda na federation singiye kubikonfirma ariko ngiye icyo nasaba ubwo n'urwego rushinzwe umupira w'amaguru mu Rwanda nuko hajya habaho n'ikintu sinzi ko nakita mu Kinyarwanda ariko ni nka team building abayobozi ba federation n'abayobozi b'amakipe ntibagahuriye mu nama rusange gusa ahubwo bajya bashaka n'utundi tuntu tubahuza two gusabana kugira ngo kimwe mu bintu byo gusabana Edmond nk'ibyo Kabera yaravuze niba hari abantu bagira igihe cyo kubonana kenshi gashoboka hanze y'ibiro buri weekend iyo ugiye kuri stade ugenda ugasanga abayobozi yaba ba federation n'abamakipe n'amakipe atakirinye abayobozi babo bahari then ukibaza bwa busabane kwa tuntu turi two ku ruhande abantu bashaka kuganira si naho hana abantu bahurira bakaganira ntago ntago ari byo urashaka ibyo kuvuga ntago bajye kwicara ahantu Rubavu bamara iminsi 3 abari amasaha 2 match tuvuga abari amasaha 2 minota 50 mita n'ibiki byose ntabwo ushobora kubwira umuyobozi nka Sadat ngo mujye kuganira ibindi bintu kandi ari mu kwirebera match ashaka amanota 3 icyo ubusabane ndimo gushaka kuvuga ntabwo icyo nshaka kuvuga nuko ntashaka ko amakipe yo mu Rwanda azajya ahura n'ubuyobozi bwa federation yaba ari mu nama rusange cyangwa se ku match bahuriye ku match urashaka ko bajya guhurira ku mucanga ku Gisenyi iminsi 3 y'icyumweru impamvu nshaka kubivuga ntabwo ibyo ntabwo bisaba iminsi 3 ni ibintu ushobora no gusaba lunch ni meeting ushobora kujya kuri lunch cyangwa gusangira cafe mukaganira ibintu bisanzwe uko urumva ni naho haturuka ibibazo ibyo byose umuntu mufitanye ikibazo ukaba wamusaba gusangira mugasabana byoroheje gutyo niyo hari akabazo murakaganira kakaba kakemuka. Ntekereza ko rero federation nk'urwego rw'umupira w'amaguru mu Rwanda yakwiye kwegera abanyamuryango bayo bakajya basabana atari mu nama rusange n'ibiki byose kugira ngo bakomeze kuganira ku tubazo dutoya kuko ni usanga utubazo dutoya iyo tubaye ni rimwe uko byinshira igihumbi biba ari igihumbi ni ikintu kinini akabazo gatoya rero kiko byinshira igihumbi ushobora gusanga kabaye ikibazo gikomeye kandi bitari bikwiye. Ntekereza ko rero abantu bari mu mupira w'amaguru mu Rwanda bagombye kujya baganira kugira ngo ibibazo nk'ibi ngibi bishobora gufatirwa n'ikipe nka Rayon Sport ikipe y'ubukombe ntibibe byabaho. Ntekereza ko rero federation atari na Rayon Sport gusa n'andi makipe yose bakwiye kujya baganira kugira ngo twirinde kuko urumva twe tuba abafana ntabwo tuba dushaka kubona ibintu bibi bajye baganira yaba ari n'utubazo duhari batuganirire hagati yabo ariko twe tubone resultat nziza. Njye numva icyo gitekerezo natanga.
ntawavuga rero cyangwa se ntawava kuri ingingo y'igikombe cy'intwari atavuze ku watwaye kino gikombe, by'umwihariko kumvaho reaction gato ya APR FC yatwaye kino gikombe, ariko nubwo APR FC ivuga ku byishimo byabo, baranakomoza kutitabira kwa mukeba bari bategereje mu kibuga muri kino gikombe. Reka twumve umuyobozi wungirije wa APR FC akaba ari General Mubaraka Muganga. Hajya havugwa byinshi, tuvuga tuti twebwe hari ibyishimo tubonera ku kibuga, ariko hari na message zagiye zitangwa. Message rero ni ubutwari. Mu by'ukuri ntibyatunejeje ko hari bamwe mu bakunzi b'umupira w'amaguru bashobora kuba barirengagije inyito y'iri turunwa yitwa ubutwari, kandi ubutwari buraharanirwa, bikura muri shampiyona. Tukavuga tuti ubutaha ngira ngo abanyarwanda twese dukwiriye guharanira ubutwari, dushimira abitabiriye iri rushanwa bose, tuvuga tuti n'uyu munsi APR iyo dutaha nta gikombe cy'intwari dutahanye twari kugenda twishimye, kubera yuko icyo twaharaniraga ni ukwizihiza intwari z'u Rwanda, icyo zagejeje ku Rwanda rwacu. Kandi intwari ngira ngo amateka murayazi, ba Mutara Rudahigwa ntabwo tubazi, turabumva mu mateka, ariko kuko ari intwari z'u Rwanda tugomba guharanira icyo. Abanyarwanda rero bajye barenga ibindi by'inyungu zo hafi, barebe ibyo bya kure, ni ubutwari kandi twese dushaka kuba intwari. Ati abantu bajye barenga ibindi bya kure, twese tuba intwari. Frank, ku ruhande rumwe General Muganga aravuga ku ruhande ruri sportif, akavuga ku ruhande rujyanye nanone na patriotisme cyangwa se gukunda igihugu, ariko umuntu akavuga nihe abantu baraza guhurira hehe hagati aho ngaho? Nigeze kubivugaho, ubona Sadati yabivuze, twese dukunda igihugu, twese turi mu murongo umwe, twese turagenda, twese tujya mu murongo umwe, ariko se abantu kuki bananirwa guhurira ahantu hagati mu nyungu zimwe? Nk'uko nabivuze ngitangira, ubundi ikintu cya mbere gikuraho izo confusion ni amategeko agenga irushanwa ryose. Niba communication iri hagati y'uburyo Ferwafa itumira amakipe agomba kwitabira irushanwa runaka igendeye mu gihe, ikagera mu buryo amakipe agasubiza mu buryo bukwiriye mu gihe gikwiriye, hanyuma hakazaho kutumvikana ku mategeko runaka. Nk'umuyobozi wa Rayon Sports yavuze ko ngo kwemerera abakinnyi umwaka ushize barabemeye, ariko uyu mwaka biranga. Uyu mwaka bemereye abandi batari twe, ariko bigeze kuri twe bemereye abandi. Ubwo urumva aho ngaho ni ikibazo. Niba Ferwafa idashaka gushyiraho amategeko ahamye areba abantu bose, kandi igikombe cyose ntibibe tuvuge uyu mwaka utaha bahindura amategeko yenda kubera bamwe bakabona yuko ayo mategeko bayahinduye mu buryo bwo gufasha cyangwa se kugora umwe mu banyamuryango, nicyo gishobora gutuma aya magambo yose n'izi polemike zihita. Nuko habaho amategeko ahamye, kandi koko amategeko yaba aremere cyangwa yoroshye bikaba ku buryo bubereye abantu bose, ntibibe tuvuge ntihagire umuntu wumva ko arengana. Kumva ko nka Rayon Sports tuvugisha kwitabira irushanwa, ikitabira ivuga ngo igiye kwitabira ko irushanwa ry'intwari, ariko muri yo yumva yuko yitabira irenganye, mu yandi magambo ntabwo ari kwitwara neza, ari kujya kurangiza umuhango gusa. Amategeko niyo ashobora gutuma ibi bintu byose bijya ku murongo, noneho na communication ikaba koko, kandi bose bakabyisangamo bakumva ko bibareba. Nimba ko ari amategeko abangamiye umuntu, bagomba ko ari amategeko y'irushanwa ryose, noneho niba hari utayubahirije bikagenda gutyo. Rwose ngiye ku mategeko niho mpagaze. Umupira w'amaguru nawo ukinyenza amafuta aberamo, igihe amategeko yubahirijwe niho honyine dushobora kugira umurongo muzima, tukagira umupira muzima. Ntabwo natinda rwose kugaruka ku myaka gihe cyashize, imbaraga mu ruzagiraga mu mupira w'amaguru, ukabona abantu basa nkaho babyemeye, kumva asa nka bije equipe hariho bije yo kwishyura ubupfumu cyangwa se bita umuganga mu mupira w'amaguru. Ni ibintu bigomba gucika, kandi amategeko niyo nyine ashobora kudufasha yuko bijya ku murongo. Edmond Mukanya avuga ku bintu by'ubusabane bw'amakipe, ariko ku rundi ruhande hari Assemblée Générale ziba inshuro ebyiri mu mwaka. Umuntu akibaza, dushyire ku ruhande bijyanye n'ubusabane, tugiye mu rwego rw'akazi cyangwa imikoranire, urumva nubwo ubusabane hari icyo bufasha mu gushyiraho cyangwa koroshya imikoranire cyangwa kuyinoza, ariko ku bijyanye n'amategeko
nk'uko Kabera bikomozagaho. Buriya si ikibazo kuba za Assemblée Générale ziba abantu bazitabiriye bategura gahunda ya saison igiye kuza, cyane ko baba baprojeta ibintu bya kure, sibyo? Kuki abantu baticara basasa inzobe babwizanye ukuri, amakosa yabaye umwaka ushize abantu bayaganireho, bafata umurongo umwe, n'abakora budget bazikore hakiri kare, n'abantu batazitabira amarushanwa amwe namwe banamenyekane kare, n'impamvu zabo zimenyekane, zisobanurwe kare, kugira ngo saison itangira abantu bamenye ikibategereje. Kuki batabwizanye ukuri? urumva nyine ni cya kibazo cya communication twavugaga, ariko nkuko Kabera yabivuze, ngewe ingingo nshaka gushimangira hano nuko abantu bagomba niba hari ikintu kigiyeho kigomba kugira amategeko kandi abantu bakagitangaho ibitekerezo. Mvuga rero sintekereza ko niba muri ntekereza ko Assemblée Générale ya Fédération yagombye kubaho, bakavuga ati muri uno mwaka dufite aya marushanwa, bakanamenyesha abantu, basanga hari irushanwa ndetse ritagize icyo byujuje, bakaba babibwira abanyamuryango bagatanga ibitekerezo. Haba ari n'umunyamuryango ubona yuko koko hari icyo iryo rushanwa rizamubangamiraho, nawe akaba yatanga ibitekerezo. Ntekereza ko rero kuri agenda ya Assemblée Générale za Fédération y'umupira w'amaguru mu Rwanda, hagombye kujyaho ko hajyaho ingingo nyamukuru y'ibikorwa by'umupira w'amaguru bizaba muri uwo mwaka, kugira ngo abantu babiganireho. Niba hari ufite ikibazo akibaze. Ubwo rero ni cya kibazo nyine navugaga cya communication. Kurumva equipe nka Rayon Sport yagomba kwitabira iriya rushanwa, ariko kubera ko nyine wumva tubazo ngo tugize ugasanga ko umuntu ntabwo yishimiye icyemezo cy'umuntu runaka. Ntekereza ko rero ni communication. Ntekereza ngiye ku bwanjye nk'umukunzi w'umupira w'amaguru muri rusange, nifuza kongera kubona Rayon Sport irimo kwitabira iki gikombe. Nakifuje kuba narabonye nk'umukino wahuje Rayon Sport na APR kuri finale, kuko urumva uwo ni umukino uba ufite imbaraga, unahuza n'abantu benshi. None na bwa butumwa nk'uko Afande Mubaraka bivugaga, bwa butumwa ko bushaka gutangwa bukagera ku bantu benshi. Ubu ngubu sintekereza ko byageze ku bantu benshi nk'uko byifuzwa, ariko yaba amakipe yose yari yaratumiye, kuko kugira ngo utumirwe nuko hari icyo baba bagendeyeho. Baba bavuze ati yego wabaye amakipe ane ya mbere kandi kuko ni amakipe abakunzwe. Ayo makipe akunzwe rero abafite abafana benshi nibo bagiye guhabwa ubutumwa. Ntekereza ko rero abafana turifuza kongera kubona equipe ya Rayon Sport yitabira imikino. Ntekereza ko niba ari n'ibihano kuko byafatiwe Rayon Sport, hakagombye kubaho ibiganiro. Niba hari n'ikosa ryabayeho, yaba ari kuri Fédération cyangwa se niba Rayon Sport kutitabira nanone nabyo ari ikosa, abantu bakabiganira bikarangira mu biganiro, ariko abafana tukongera tukishima, tukabona amakipe yose ashobora kwitabira ayo marushanwa. Ngiye ndumva ari icyo ngicyo, nubwo ntirengagije message yagomba gutangwa muri kino gikombe cy'ubutwari, ariko amakipe yose yagombye kuba yaritabiriye, nubwo ntirengagije nanone koko ibyatumye ayo makipe atitabira. Ntekereza ko rero ikintu communication Fédération n'abanyamuryango bayo bakiganireho. Ikindi agenda muri Assemblée Générale za Fédération ziba kabiri mu mwaka, bajye bagerageza baganire kuri ayo ma event yose ya sport azaba muri uwo mwaka, kugira ngo ufite ikibazo akibaze. Ikindi nk'uko Kabera yabivugaga, habeho amategeko nyine, ibintu bibe byanditse, ntibihindagurike. Abana amategeko agenga irushanwa runaka, ndumva ari ibyo ngibyo ngiravugaho. Nakoze. Reka rero ducumbikira hano ibijyanye n'ikibazo cya Rayon Sport ndetse na Ferwafa, tukizera yuko ibiganiro bizabaho wenda kugira ngo amakosa amwe namwe azajye yirindwa mu gihe kiri imbere. Rayon Sport ni umunyamuryango wa Ferwafa, komite executive cyangwa se komite nyobozi ya Ferwafa, bose barakorera umupira wacu. Twizere yuko rero ibintu bizagenda bisobanuka kandi bikajya ku murongo. Reka duhite
duhite twambuka twerekeze i Catalogne. I Catalogne rero haravugwa ikibazo umwuka mubi hagati ya bamwe mu bayobozi ba FC Barcelone, by'umwihariko directeur wa sport akaba ari Eric Abidal, ni umukinnyi wakinnye muri ino kipe igihe kirekire, waje no gusoreza kariyere muri ino kipe, wanakinnye mu ikipe y'igihugu y'Ubufaransa, wanabaye kapitene. Eric Abidal rero mu minsi yashize rero yatangaje ko ubwo ni nyuma yo kwirukana umutoza Valverde, avuga ko bamwe mu bakinnyi ba FC Barcelone batari bishimiye umusaruro w'umutoza Valverde. Sinzi ubwayo gutangaza ikintu nk'iki ngiki Kabera, wowe wabaye umukinnyi, iyo ikintu kivuye muri vestiaire, iyo kivuye nk'aho ngaho kigasohoka ku rwego rwa communication, wowe analyse wakoreye iriya interview ya Bidal yari iyihe? Nabanje gutangara kuko uburyo nzi ikipe ya Barcelone ni ikipe igira ibintu byayo, niyo hari intambara cyangwa se kutumvikana igira ukuntu biguma nayo ntibisohoke ngo bigere hanze. Niyo ujya kubona ukabona umuntu nka Abidal yabanje kumukinya Barcelone, aba directeur technique nyuma yaho, ni ukuvuga ngo azi neza cyane indangagaciro z'ikipe nka Barcelone. Byanze bikunze biriya ni kwa kundi umuntu adashobora gutwikiza ngo ahishe umwotsi, ubwiru cyangwa se kumenya ukuntu batwara ibibazo byabo bya Barcelone, bikageraho Abidal asora ikintu nka kiriya, byanze bikunze no kwari kitagenda. Icyo ni kimwe. Ikindi nta kuntu Barcelone nko mu myaka 2 ishize niba imaze kuva muri Champions League itsinda ibitego 3 AS Roma 3-1 ikabatsinda 3 ku musika bakuramo, igatsinda Liverpool ibitego 3-1, Liverpool ikabatsinda 4 ku musika bakuramo, imyaka ibikurikiranye, ntago wambwira yuko byabari ikintu abakinnyi bashobora kwakira bakumva ikintu gisanzwe. Icyo ni kimwe. Kandi kubivuga kuriya ngira ngo ubushize twarebye ubushize bashaka ko Neymar agaruka ku munota wa nyuma bikagira Abidal akagipari, ariko ukabona yuko ni nko gushaka kwerekana ko Barcelona yagiye mu biganiro, ariko ntitubone za mbaraga z'ukwishaka umukinnyi koko tubone ko byanze yashyize imbaraga zose. Nge nibwira yuko Abidal kuri ngewe nibwira yuko biriya yavuze byanze bikunze ikintu kitagenda neza. Ntabwo nemera ko yakoze kosa nkarira cyane ko atari umuntu mushya muri Barcelone kuri we rwose. Aho ngano umuntu yibaza ese ko kuri ya ni ijambo ryamucitse? Oya, ntabwo ryamucika umuntu nka Abidal. Ntabwo nibwira ko ryamucika, byanze bikunze ari impamvu rya jambo risohoye, ntabwo nibwira ko ryamucika. Edmond, wowe uri president wa Barcelone i Catalogne, ni ahantu ugenda ibyo ari byo byose muganira nanone n'abantu bariyo, abafana murakomunika ibibazo biri muri club, abafana barabimenya rimwe na rimwe, na bimwe bidasohoka muri media abantu barabiganira. Wowe urebye institution, tureke kuvuga Barcelone nk'ikipe, institution ya Barcelone nk'urwego, uyu munsi Abidal kugira ngo mu yandi magambo banamubonamo nk'umuvugizi wa perezida Bartomeu, ese koko ikintu yavuze ririya jambo Bartomeu nta kintu yari ariziho ko ikintu nka kiriya aza kugitangaza? Murakoze. Njyewe wenda ndaza kuvuga kuba Bartomeu yari abiziho cyangwa atarabiziho biragoye kuba iyo ukoze analyse ukareba neza, biragoye kuba wabivuga, ariko icyo nzi cyo nuko nyuma y'iriya ikintu twakita nka skandale yabayeho, nuko Abidal yagiranye ibiganiro na Bartomeu. Yaba yarabizi rero cyangwa ari wamutumye, ntekereza ko ari kumusapotinga, ntekereza ko hari ubundi buryo ari kubikora akamusapotinga, ariko nanone ntiyamukondanye. Nibyo nagomba kuvuga. Umufaransa niwe uvuga ngo kindimo consent, niba nta kintu bivuzeho ubwo urabyemeye? Oya, ko nta statement yabayeho ivuga ngo umuyobozi wacu yavuze ibintu bitagomba kuvugwa. Ntago igisubizo kuri kiriya kibazo byari ukongera kubona na Abidal kugira ngo yongere agaruke avuge ibyo Abidal nk'ibyo Abidal yari yakoze. Ubwo ndashaka kubabwira side njyewe ndiho. Abidal, Barcelona ko tuyizi ni institution ko mwabivuze, ifite uyirimo wese aba afite indangagaciro agomba kugira. Ntago ari ubwa mbere habaye ikibazo muri Barcelona,
ariko ni ubwa mbere biri mu nshuro za mbere, ni inshuro nkeya amaze kubona ikibazo kibaye abantu bakakireajisaho muri buriya buryo. Buri gihe habamo ibibazo ntabwo tubimenya, ariko bafite uko babicoca hagati yabo bikarangira. Ntekereza ko rero ikibazo cyabayeho kuri Abidare, ntabwo nanjye nashimye ukuntu yaje ngo ahite blama cyangwa se yerekane yuko ko abakinnyi batari bishimiye umutoza. Nkuko Messi yagarutse akabivuga, ntabwo abakinnyi bose ushobora gusanga hari abakinnyi bashaka ko Valverde agumaho. Messi we yahise abyerekana, yahise avuga ati wenda tutaragera kuri reaction ya Messi, hari Messi nk'umukinnyi ariko hakaba Messi n'undi muntu urenze kuba umukinnyi muri Barcelona. Wenda ibyo bintu nabyo bigomba gusobanuka kuki bitavuzwe n'undi muntu, nubwo nyuma nk'abaraba babijemo, ariko kubijyanye n'icyo kintu cya communication, ibyo ari byo byose kugira ngo birukane umutoza Tito, birukane Valverde, nuko ndakeka ko wowe twanaganiriye kenshi baganiriza bamwe mu nkingi za mwamba za ekipe mbere yo gusezerera umutoza. Icyo kintu cyaba cyarabayeho aho byari bigeze. Njyewe ndabivuga nk'umufana, aho byari bigeze ntabwo twari dukeneye, kuko ntekereza ko ibiganiro byabayeho kenshi. Twari dukeneye impinduka muri Barcelona. Ntekereza ko wenda Messi shobora no gusanga yari abizi koko, wenda akanabyiyopoza, ariko ugasanga ko icyemezo kigomba kuba ari uguhindura umutoza. Kuko reka mubwize ukuri, y'ikipe itarimo gutsinda, umuntu wa mbere wibazwa n'umutoza. Nubwo rero nimba Barcelona yitangiye kwitwara nabi, nta nubwo yaritangiye, turimo kwitwara nabi, tugeze mu gihe nubwo wenda hakirimo utubazo bitarakosoka, n'ubu bihetse byiza cyane. Yego, ariko hagomba kuba impinduka. Iyo umutoza atitwaye neza hagomba kubaho impinduka. Kuba kiriya cyemezo cyarafashwe byo ndumva nta kosa, ntitunabiganiraho cyane. Kuri njyewe nta kosa ryabayemo, ahubwo kuza ukavuga akari murori ntumenye n'ukuri bugatangaze, nicyo cyari ikibazo. Kuko hariya Abidare we yashaka kwerekana yuko ekipe yose ntiyashakaga umutoza. Yavuze Sam, bamwe mu bavuga Sam, akavuze ngo Sam ntago nuvuga ngo uvuze uje ukavuga hano abantu batatu, turi abantu batatu, kavuga ngo hariya harimo umuntu umwe utarushyigiye ikintu runaka, ntago bigaragara neza. Niba koko yari afashe icyo cyemezo cyo kubitangaza kugira ngo abimenyeshe abakunzi ba FC Barcelona, yagomba no kuvuga ati aba bakinnyi runaka, kugira ngo kuko umutoza ntekereza ko na Eric Abidare aka kanya nubwo yatunze urutoki Ernesto Valverde, ariko nawe ntekereza ko hari izindi ntoki enye zishobora kuba hari icyo zamubaza. Ntekereza ko rero bamusezereye nawe umuntu akaza akamuvugaho nk'ibyo yavuze kuri Ernesto Valverde, nawe ntiyakishima. Ntekereza ko rero yego kuba Ernesto Valverde yaragiye nta kibazo kirimo, nanjye nari mbishyigikiye. Ese ubundi reka tugaruke kuri ndi kuguma ku rwego rwa communication ya equipe. Ese Frank, tuvugisha ukuri, hari politique ijyanye na communication ibihe Barca irimo si byiza. Yego, urumva ntabwo iri convaincant mu ntsinzi, no kuvuga mu mikinire ntabwo ari ya kipe mu by'ukuri giteye ubwoba cyane. Hari ibintu byinshi bitagenda neza, ariko Barca iguma iri kuri statut ya Barca. Ariko kandi cyabayeho kwirukana Valverde ni ikintu cyatunguye abantu, kubona Barca ntimenyereho kwirukana abantu. Rero umuntu akibaza, ntabwo bishobora kuba byarabaye mu buryo nanone bwo guproteja ibyo Abidare yakoze, guproteja Barca kurusha abantu gutinda kuvuga ngo birukanye umutoza cyane rwose. Ibyo niho nashaka nanjye kugaruka mu kanya. Urumva kuba yaravuze ikintu nka kiriya nko kugira ngo hari izo polemique abantu bibaza kugenda ko umutoza bagenze gute, kugira ngo bise nkaho birangiye, bibagirwe komite, bibagirwe. Kandi ikindi kuvuga ngo abakinnyi bamwe mu yandi magambo, nanjye n'umuvugizi wa Barcelona ntabwo navuga ngo Piqué na Kanaka ntibashaka umutoza. Kuvuga ngo abakinnyi bamwe nabo mushakaga, nubwo wenda Messi atabyemera, ariko ni mu buryo bwo guproteja abo bakinnyi niba bahari. Kuko nawe kuvuga ngo Kanaka ntabwo arishimye umutoza, niho byarushaho kugaragara nabi kuruta uko yavuze kuriya. Habaho nk'umuvugizi wa ekipe, habaho guproteja yaba institution ya Barcelona ndetse n'abo bakinnyi baba batabyishimiye, aho kugira ngo avuge ngo Kanaka, ahubwo byakongera bigafungura izindi polemique yo kugira ngo zishyire akadomo. Leo Messi, reka buretse gato mbere ko Edmond mvuge, no ku ruhande rwa tekinike badufashe kureba reaction cyangwa se uburyo ki Lionel Messi yahise asubiza. Ni ikintu cyanatunguye abantu, ni
amasaha nta n'umunsi waciyemo hagati yo gutangaza amagambo Leo Messi yahise avuga ngo wenda harimo gusobanura mu rurimi rw'icyongereza ngo iyo uri kuvuga abakinnyi asubiza Abidal, iyo uvuze abakinnyi ngo batari bishimiye umutoza wakagombye gutanga amazina, naho ubundi niba utatanze amazina y'abo bakinnyi ubwo twese urimo urangiriza isura yacu. Yes. Ndagira ngo mbaze Edmond, kuvuga ko Valverde bamwe batari bamwishimiye ni ukwangiza isura y'abakinnyi bifitanye ihe sana? Sabi, icyo nshangiye kuvuga wenda ni nk'aho abakinnyi rero bashaka kuvuga ngo ntimutwitwaze. Icyo ntemeranyaho na wenda dusa nk'aho tubibona muri Anglais zisa nk'aho zitandukanye. Umuvugizi wa ekipe ntago ari ngombwa ngo avuge ukuri kw'ibyabaye. Abagomba kuvugira ikipe kugira ngo protege izina rye. Ukuri kwiza se? Ariko ukuri ntago ari byiza. Batwigisha reka nagize abantu bose tunyira batwigisha kuvugisha ukuri Edmond. Reka none wari kuvuga ngo ntavuga ukuri. Reka nkubwiye hari igihe ukuri ushobora kuvuga ukuri uzi ko kugiye gukemura ikibazo abo ukaba kugiye guteza ikibazo. Ntekereza ko iyo kubaka ni gusenya nta kibazo, ariko ntekereza ko Abidal adatangira statement ntago ibibazo byose tuba tubirimo. Ntago Messi aba yaraje nawe ngo areyajise kuriya n'abandi bakinnyi bareyajise n'abafana. Sinzi niba urimo kutarimo kubona comment z'abafana. Ubu ngubu Messi isi yose, ndavuga isi yose ya Barcelona imuri inyuma kubera ijambo Abidal yatanga. Sinanze yuko Abidal avuga yuko umutoza yagiye, ariko narebe statement akoresha, statement yubaka, statement neza yuko idashobora kumuha ikindi kibazo mu gihe yaba yitangaje. Ntekereza ko rero yagomba gufamilitinga statement yoroshye. Hari detail Abidal yaduhaye tutari dukeneye kiriya gihe, kuvuga ngo hari abakinnyi ngo n'umuri tubizi neza y'umutoza yirukanwe, ariko ntiyabwiraga we yasubizaga umunyamakuru wamubajije. Yes, arega abanyamakuru nicyo baba bashaka. Icyo bashakaga bakigezeho buriya. Bashakaga nyine inkuru niba Barcelona yaramwirukanye Abidal bikomentingaho, akomentinga kandi na comment ishobora gutuma n'abandi bantu bareyajisa. Niyo mpamvu nibyo bashakaga. Buri ibyo abanyamakuru bashakaga barabibonye. Ariko ngiye icyo navuga ati sinzi wenda niba atarabonye umwanya wo kubitekereza, ari kuriya statement ntabwo yari ikenewe. Detail yatanze hari kiriya gihe ntabwo zari gikenewe. Yari akwiye kuvuga ati hari kubera wenda performance ya ekipe byabaye ngombwa yuko twebwe na Ernesto Valverde amasezerano yacu arangirira ahangaha. Ariko ntujye kuvuga ngo abakinnyi, kandi ubizi neza yuko abakinnyi bose wenda hari abakinnyi bari bamushyigikiye. Ntekereza ko yaba abakinnyi batamushyigikiye ntabwo Ernesto Valverde yari amaze imyaka yose yamaze atoza Barcelona. Impamvu yari agihari nuko hari abakinnyi bari bamushyigikiye. Kandi wowe Edmond, iyo urebye nabo bakinnyi ko tutabaza amazina, impamvu yo gushyigikira Valverde yari iyihe? Erega nubwo performance y'umutoza ariyo igenderwaho kugira ngo wenda umutoza yakomeza gukorana n'ikipe cyangwa baseza amasezerano, umutoza niwe witirirwa ibintu byose. Ariko se y'umukinnyi yihesheje ruje, y'umukinnyi ateze umukinnyi muri box, ni umutoza umubwiye ngo abikore? Ntabwo ari umutoza wikwiye. No kuvuga ngo ntekereza ko impamvu hari abakinnyi bari bamushyigikiye kuko hari abakinnyi babonaga yuko umutoza ntacyo adakora kugira ngo bakine neza, ariko ugasanga ni amayeri y'abakinnyi. Ntabwo gutsindwa kw'ikipe buri gihe uko aba ari imitoreze mibi y'umutoza, ahubwo hari igihe umuntu atsindwa kubera ko se wenda abakinnyi aribo bitwaye nabi, cyangwa se kubera ko umukinnyi ari muri meforme. Nubwo rero umutoza yitirirwa ibintu byose buri gihe, ntabwo amakosa yose aba ari ay'umutoza. Oya, niyo mpamvu rero mvuga nti hari abakinnyi wenda bari bafitanye tuvuge, erega umuntu agira amarangamutima. Ashobora no kuba barabibonaga ko umutoza atarimo kwitwara neza, ariko bafite ubundi bushuti bafitanye mu buzima busanzwe. Ariko rero ntabwo ushobora gufata nubwo ngo ntekereza uko Messi yabivuze, buriya hari nka message Messi yohereje Valverde akimara kugenda, abonye nka comment Abidal yagize, yaravuze ati se uyu muntu kuko nabi mufate nk'indyarya. Niba uko hari message namubwiye ati nkamubwira ati uragiye, ariko twe twagukundaga ntacyo utakoze kugira ngo dutere imbere, ko wenda rimwe na rimwe nitwe twakinaga nabi gutsindwa gwacu bikakwitirirwa. Ntekereza ko rero Abidal ntiyarakwiye gukoresha iriya statement. Mu gihe rero yayikoresha yagomba kuvuga abayivuze kugira ngo hatagira ikibazo
atagira ikibazo kuko ibyo byose Valverde imyaka yabanye na bariya bakinnyi hari ubundi bushuti bafitanye hanze ya equipe. Ntekereza ko rero bitagomba kuba gutandukana kwa Barcelone ntabwo byagomba kwafectinga ubushuti Valverde yarafitanye na bamwe mu bakinnyi ba FC Barcelone. Valverde uvugwaho ahanini kuba yarakoreshaga cyane diplomasi cyangwa se kumenya kubana n'abakinnyi n'abo atakinishaga sa nkaho hari diplomasi nyinshi yakoreshaga ariko nanone diplomasi iyo nta resultat nta kintu bimaze muri football. Frank, ku kintu kimwe nashaka kubaza nanone ni bijyanye na Abidal nyuma ya magambo Messi yavuze bukiye bwaho bahise batumiza inama huti hagati ya Valverde ya Bartomeu president wa Barcelona ndetse na Eric Abidal. Abantu barimo babara iminota isigaye kugira ngo itangazo risohoke. Abidal yasezerewe. Abidal ntibamwirukanye, yakomeje akazi ke. Ibi byo bisobanuye iki? Iyo wavuga Lionel Messi abantu bazi statue muri Barcelona kenshi yatishimye cyangwa umuntu atishimiye ntabwo ahamara kabiri. None Abidal we ntiyigeze yirukanwa. Ibi byo bisobanuye iki? Birasobanura bimwe ari ubutumwa bohereje Messi. Birasobanura bimwe nakubwiyeho gatoya. Abidal icyo nemeranya ntashdikanyaho nuko bira bintu bitamucitse. Yabivuze abizi nk'umuntu waciye muri Barcelona akayikinamo akagira umwanya w'ubuyobozi nkuriya azi ukuntu bigenda. Byanze bikunze ikiri cyo nuko bira yavuze nukuri, nge nibira ko ari ukuri. Yaza kuba atari ukuri ntabwo nibira kwere kumvikana n'ubuyobozi cyane ko noneho n'umukinnyi usanga tuzi nka Messi yatishimye yakintu adashaka ikintu kugira ngo yatagushaka muri Barcelona ntabwo akora uyu munsi ntabwo akora Brado Fernandes na Messi muri Barcelona ngo bikunde. Cyase kuvuga ngo niba rero Abidal ubona ko nta kintu bigeze bimutwara, ikigaragara nuko ibyo yavuze n'ukuri. Yenda Messi niba bitaramushimishije yenda kubera ko yafataga Valverde ariko ibyo yavuze n'ukuri. Ikindi kandi berekana ko Messi uyu munsi nitwirengagiza yuko Messi mu myaka afite ntabwo ari umukinnyi Barcelona yategaho imyaka 3 iri imbere baratigeza nuko batandukana nawe. Ntabwo rero uyu munsi nibwira ko Messi yakomeza kugira imbaraga nk'izo yari afite mu myaka 3-4 ishize muri Barcelona. Byanze bikunze batekereza yuko hazabaho nyuma ya Messi. Niyo mpamvu nka Abidal niba koko bamubonamo mu bushobozi cyangwa se hari icyo yabafasha mu buryo mu mwanya afite muri Barcelona, nibwira yuko ni kumureconforta muri position yiwe cyane yuko bigaragara yuko rwose kuri je mbona yuko kuba nta nyungu byamugezeho nuko ibyo yavuze ari ukuri. Sabi icyo nashaka ko tuvuga hano ntabwo ntituvuge ngo hari ihangana rya Messi na FC Barcelona. Urimo kuvuga ibintu bijyanye n'ubutumwa ngo Messi ashobora kuba yarahawe kubera reaction ngo yagize ku byo Abidal yavuze, ariko twibuke yuko Messi afite brassard afite armband ya FC Barcelona. Nubwo Eric Abidal twamwita nk'umuvugizi wa FC Barcelona, ariko nitwirengagiza yuko hari groupe y'abakinnyi ifite umuntu yihagarariye ari we Lionel Messi. Mu gihe rero ibyo Abidal yavuze byemplikamo abakinnyi, avuga yuko abakinnyi batashaka umutoza kandi hari groupe imwe y'abakinnyi ndabashaka umutoza. Ahubwo noneho nibwo ntangiye kubona ko Messi ni kapitene nyawe kabisa. Ubu noneho hasigaye afata n'icyemezo. Mbere twari tuvuga ati Pique nubwo atari kapitene ariko hari igihe akagira ryashyaka akavugira abakinnyi ugavugira yaba ari equipe muri rusange, ariko noneho Messi kiriya gikorwa yakoze ngenda mushyigikiye kuko noneho yaraje avugira abakinnyi. Ntekereza ko rero sihangana rya FC Barcelona na Messi kuko ihangana rya Abidal na Messi Sabi ntago ari ihangana mu bundi buryo, ariko umuntu aba afite ukuntu yumva ibintu, ariko expression ni ikibazo. Mu gihe ukorera institution runaka uba ukwiye kugira uko exprima igitekerezo cyawe kimwe. Eske umuntu akibaza role cyangwa se umwanya Abidal harimo na communication igomba kubaho hagati ye n'ubuyobozi, ariko hakabamo communication hagati ye n'abakinnyi, kumva umwuko hari n'ibikini. Mpamvu nabazaga ese koko ibyo yavuze byaramucitse. Ku rundi ruhande amakuru aturuke Catalogne nuko Abidal yaba ari inshuti cyane y'abakinnyi b'Abafaransa kurusha uko aramukinnyi ari inshuti y'abandi bakinnyi. Ibi byo ntabwo bica amarengana none ya wa mwuka mubi. Sabi wenda mbere ko Romeo agira icyo avuga urumva Barcelona kubera ibibazo irimo muri no minsi
akantu kose nyine ubu ni ikibazo ni ikibazo kumva Sabi kuvuga ngo Abidal ngo ni inshuti y'abafaransa kurutuka ari inshuti y'Abespanyol tuvugisha ukuri njye nawe duhuriye muri Espagne turi mu kazi kamwe waba inshuti n'Abespanyol kurutuka uri inshuti ya Edmo icyo ni ikibazo nshaka ko bavuga ururimi rumwe bavuga igifaransa ntekereza ko ariko directeur w'abakinnyi bose ariko ntago kuba ari directeur w'abakinnyi bose ntago bimubuza ko ari umufaransa ntago bibuza niba Clément Langlais niba baravukiye tuvuge niba bose ari abi Toulouse cyangwa ari abariyo ntago bibuza Eric Abidal na Clément Langlais kuba bavuga ati wa mwana wari utuye ahangaha abantu twari duturanye bibarutse umwana bagize iki ntago ubwo bushuti ntibwavaho ikibazo cya Barcelone kuba Abidal yavuze biriya ntibize kuza gutanga ikibazo kindi cyo kuvuga ati Abidal ni inshuti y'abakinnyi bamwe kurutuka ari inshuti kurutuka yaba ari inshuti n'abandi ibyo byo rwose ndumva hari ukundi ndimo kubibona kuko rwose Sabi icyo kibazo cyo kuvuga ngo abafaransa cyaba kigiye kuba iyindi topic ariko ntekereza yuko Abidal nyine agomba kuba inshuti n'abafaransa bakina muri FC Barcelone kuruta uko ari inshuti n'abandi bantu. Ejo bundi hari amatora agiye kuza muri Barcelone ubuyobozi bushobora guhinduka cyangwa se abariho ubu ngubu bagatorwa bagakomeza uru runtu cyangwa se umwuka mubi uri muri club ubu ngubu nanone na resultat ntago ziri cyane ku ruhande rwa Barcelone hari ingaruka biza kugera ku matora. Birumvikana ntabwo wasobanura ko Barcelone ukuntu tuyizi uyu munsi ukuntu ihagaze ibibazo imazemo igihe ntabwo wambwira yuko ubuyobozi buri uyu munsi ufite amahirwe mu matora kubera ko ntabwo ihagaze neza haba iwabo muri Espagne ntabwo Copa del Rey yamaze kuvamo muri Champions Madrid yamaze kubacaho amanota 3 Champions League iyo ntabwo ya Champions League byo tubibara bibaye kuko ntabwo hagarara ngo yitwa Barcelone cyangwa Madrid uvuye ngo uyu mwaka twitwara byo ifite iya realite yayo byaze bikunze baza kugira impact ku matora. Ikintu kindi nshaka kongeraho yenda nsa nkaho mvugira Abidal gatoya. Bino Abidal yavuze ni ingaruka z'imyaka imaze kuba myinshi abatoza ba Barcelone batagira ijambo rikomeye kurusha abakinnyi. Ndagaruka kuri ino saga ya kutumvikana kwa Messi na Abidal. Hari igihe bitabagaho tufate nk'igihe cya Rijkaard na Guardiola uribuka burya Barcelone nta kibazo gihari nk'icyari gihari igihe cya Ronaldinho na Eto'o na Yaya Touré ariko urebe nk'umugabo urebe ukuntu Frank Rijkaard yananiye kumujera Pep Guardiola akaza agafata icyemezo twese gisa nkaho cyatunguye isi kumva umutoza nka Guardiola ahagarara akavuga ngo Eto'o Ronaldinho Yaya Touré bagenda akazamura Messi n'abandi ariko uyu munsi twabonye icyemezo uyu munsi nibwo tubona icyemezo yafashe cyari kiremereye n'ibyavuyemo ariko uyu munsi tumenye ko abatoza bagiye baza nyuma ya Guardiola bari abatoza rwose ubona bakora mu kwa Messi ntabwo hari wa mutoza ushaka kuvuga ngo abakinnyi bashaka ko bigenda gutya ngo bigende kuri uyu munsi rero kuba ikipe ya Barcelona itarongera kugira umutoza ufite igihe navuga personality cyangwa se ushobora kugira ijambo afata dressing room akayiyobora uko abyumva nizo ngaruka mbi zo kumva nyine uyu munsi DTN ashobora kuvuga ikintu nka kiriya kapiteni w'ikipe wa Barcelona akavuga ibindi kuko umutoza nk'uyu munsi wavuga ko umutoza ari hehe yubona nka Abidal avuga biriya Messi akavuga ibi ngibi umutoza nta mutoza uhari kandi umutoza ni manager ariko ni mushya niwe umaze imyaka iminsi ibiri uri manager uyu munsi ushaka kumbwira yuko Barcelona kuri bench aza kuba hari Mourinho yari kuba ari yacitse cyane yavuze ntabwo byo kugenda kuri iyo munsi ni ingaruka zo kuba nyine abatoza Barcelona yigira nyuma ya Guardiola abatoza bafite igitinyiro cyangwa se personality ishobora gutuma bavuga abakinnyi bakumva ndetse na body kaba rimwe na mikaba yakwifata kubera kugira ngo ihe credit y'umutoza yavuze. Tukiri ku ikipe ya FC Barcelone nanone tugiye mu kibuga rero tuvuye wenda mu bibazo turebe Copa del Rey igikombe cy'umwami ikipe ya FC Barcelone nanone ntabwo ari inkuru nziza yarasezerewe muri Copa del Rey. Ikindi kintu wenda indi nkuru nziza nuko i Madrid naho byagenze nabi Real yavuyemo ariko umwihariko nuko n'ubwa mbere iyi Copa del Rey habayeho elimination cyangwa se gusezera amakipe mu mukino umwe hatabayeho match aller na retour wenda nicyo kintu gishya wenda n'abantu bagomba kumva ko cyahindutse Edmond gusezerwa muri Copa del Rey
nabyo ntabwo ari inkuru nziza, ariko icy'ingenzi ni ukureba muri shampiyona Champions League zisigaye ubu objectif ni izihe mu by'ukuri. Copa del Rey yamaze kuvamo, uko kuvamo n'ibibazo byose biraza ku impactinga gute kuri shampiyona ndetse na Champions League bisigaye? Murakoze, ngira ngo wenda abarimo kureba iki kiganiro nagira ngo nanabibutse kuri wenda ku bijyanye na statistique z'igikombe cy'umwami ariyo Copa del Rey. Ngira ngo ni ubwa mbere nk'uko wari umaze kubivuga mu myaka 10 ishize, ni ubwa mbere muri donc muri kimwe cya kabiri hatabonetsemo Barcelona cyangwa Real. Ni ukuvuga ngo imyaka 10 yose ishize imwe muri izo ngizo yagiraga no kuri finale. Ni ubwa mbere rero, ni ubwa mbere bibaye, ariko nk'uko wari ubivuze ngo kuri La Liga ni message nziza. Noneho hari abantu abafana ntabwo tuba twumva ibintu kimwe. Ubu noneho ni hahandi ba bantu bafana ya mashampiyona yo mu Bwongereza noneho batangiye kubona yuko ikipe niyo yaba ari ya gatanu zishobora kuzigatsinda Barcelona cyangwa Real. Ibi rero nubwo ngiye ku ruhande rwanjye ntishimiye yuko Barcelona yavuyemo, ariko biragaragaza urwego La Liga irimo gukonfirma rwa rwego rwayo, yerekana itanga message yuko ari shampiyona ikomeye. Twajyaga dushinjwa yuko ngo shampiyona itangirira ngo bazi neza yuko ngo ari Barcelona na Real arizo zizatwara ibikombe byose bikenerwa muri Espagne, Copa del Rey, La Liga, Super Cup, ariko noneho birimo gutanga message yuko nandi makipe ashobora kuza agahiga Barcelona cyangwa Real. Ikindi nuko Barcelona yavuyemo, ariko nyine twarishimye yuko na mukeba yavuyemo. Iburi igikombe cyitwa Copa del Rey. Real rero yuvuze Real mu cyespanyol ni ikintu cy'ibwami. Ubwo rero igikombe cyashyiriweho, twarishimye cyane kuba igikombe cyashyiriweho ikipe yitwa Real Madrid itazagitwara. Nabyo ni ibintu byiza, nubwo natwe tutazagitwara, ariko iyo tubona Real Madrid igitwara twe twaravuye mu byari ari bibabaje cyane. Ubwo rero ikindi ubwo kigiye impact bigiye kugera kuri La Liga. Ubu ikipe zose zizi ko noneho icyo gikombe bavuyemo, bagiye kwikosantra kuri shampiyona. Ntekereza ko rero nubwo difference Real Madrid Barcelona bitameze neza, Real irimo kwitwara neza kugeza ubu ngubu, ntekereza ko none ubu bagiye gufokasinga kuri shampiyona, bizanatuma iki gikombe none kigira izindi mbaraga cyane, bagatangira gushyira imbaraga. Difference irimo ntekereza ko ni difference ishobora kuvamo, ariko ntekereza ko kuba equipe zaravuye muri Copa del Rey none zigiye guhatanira none shampiyona kuruta uko zayihataniraga. Frank, wowe ikipe ya Real Madrid yari iri muri position nziza, yamaze kujya imbere kuri Barca, ariko amanota 3 mu by'ukuri ni akantu gato kugira ngo ibintu bihinduke. Ariko Real nayo yo yanatsindiwe imuhira i Bernabeu, ibitego byinshi, ni imvura y'ibitego 4, ariko nanone nabyo ntibyavuzwe. Hari polemique zabayeho ku bitego n'iki, ariko twe tureba resultat ya nyuma. Ikiriho nuko Real Madrid yavuyemo. Umuntu akibaza ibi byo ntabwo bishyiraho doute ku mutoza Zinedine Zidane, abantu batekerezaga ko yamaze gufatisha cyane ko na Copa del Rey Real iheruka kera ugereranyije na Barcelona. Nge ntabwo ndimo kuvuga gusa yenda by'umwihariko kuri Zidane, ahubwo ngiye kamvuge ko ari amakipe mu kabiri yaba Barca na Madrid. Ntabwo ndimo kwemanya na Edimo yuko ari shampiyona ya Espagne yazamutse, amakipe akazamura urwego akaba arimo gushalenjinga Madrid na Barcelona. Ahubwo nge nemera nashidikanya yuko ari ugusubira hasi kwa Madrid na Barcelona. Ndabishingira kuki? So gukomera kwa andi makipe no gusubira hasi kwa Barca na Madrid. Nge niko mbibona. Ndaguha impamvu. Twari tumenyereye yuko ubundi nta na rimwe twari tumenyeye yuko Barca na Madrid bagira crise icyarimwe. Wasanga uyu mwaka Barca ifite crise ariko Madrid iri hejuru, cyangwa se undi mwaka Madrid ifite crise Barcelona iri hejuru. Aho mbihera ndahera reba nkasaga yabaye hagati Zidane na Gareth Bale, kuza kwa Hazard akaza avuye mu biruhuko yarongeye ibiro bingana kuriya. Muri Barcelona reba nyine kuva mu myaka ibikurikiranye muri Champions League, ureba n'amanota basigane ma equipe. Ubundi igice cya kabiri cya shampiyona muri La Liga cyatangiraga rwose Barcelona na Madrid bagaho bameze neza, ari makipe basigaye mu 10, ariko iyo ubona yuko rwose nta ntera cyane hari. Ibi ngibi ndabishimangira yuko
ni ugusubira hasi kwa Barca na Madrid gutumye bava muri Copa del Rey ntabwo ari kuzamuka kandi amakipe asanzwe ni rwose niyo mpamvu njye mbona yuko muri shampiyona bagiye guhatana kuko nibyo hari iminota 3 birahagije yuko Barcelona yabatsinda umukino uzabahoza hagati yabo yenda ikaba yabafata. Aha niho tugiye kureba ahubwo Barcelona na Madrid ni shampiyona kuri jewe La Liga igiye kuturyohera kubera yuko bagiye guhatana nta kintu kiri hagati yabo kinini cyane tuzarebe uzabivamo neza cyane ko Barcelona yo tuvuga yuko buriya kuvunira kwa Suarez basa nkaho buriya Suarez na Messi kubera igihe amanye bakinana muri Barcelona hari ikintu hari ibihe bibi bya Barcelona basa nkaho bahisha kuko abitego batsindaga bigatuma tutabona weakness muri Barcelona ariko uyu munsi Barcelona ibwo ariko isa nkaho irimo kwishakisha kurusha nibura Madrid imeze nibwo ariko Madrid nubwo byose muri crise bagiye bagira Madrid isa nkaho iri hejuru nka equipe kurusha ko Barcelona imeze uyu munsi. Edmond, hari ikintu gikomeye cyane Kabera avuze Real Madrid hari kubijyanye wenda no kuba yarasezerewe ariko kubijyanye n'imikinire hari kiyongereyeho icyahindutse mu buryo buri positif ugereranyije na Real Madrid mu gice cya mbere mu mezi nk'atatu ya mbere ya saison basa nkaho basiragoringaga mu gihe ikipe ya Barcelona habayeho gutakaza imbaraga bitewe n'imvune nko gutakaza Suarez wanareba muri iki gihe cya Mercato y'ukwezi kwa mbere nta muntu wigize aza gusimbura Suarez nka rutayizamu. Umuntu akibaza iyi FC Barcelona yafashe risque zo gukomeza habayeho Cedric Bakambu wavuzwe nanone mu buryo ntitwamenye ukuntu byagenze birongera birapfa. Iyi FC Barcelona yiteguye gute kwikorera inshingano nk'izi ngizi ziyitegereje imbere? bya Cedric Bakambu hari ibintu ubona ugaseka. Ntabwo ari karibu ya Barcelona. Barcelona urumva ntekereza ko hari n'abantu nyine baba bashaka kwicururiza bisanzwe bakayivugaho n'ibintu wenda byaba ari no kuri se cyangwa bitari no kure ko kugira ngo babone uko abantu bose barimo guhanga amaso Barcelona kubera ibibazo birimo. Ibyo mwe mugarutseho ngo ariko Edmond hari ikintu kimwe ntari kumva neza ufite uri kuvuga uri muri victimiza cyane. Oya ndashaka gusobanura icyo kibazo n'icyo ngiye kuvuga. Abantu bari kutwibasira kuko dufite ariko sibo babateje ibibazo. Hari ibibazo abantu babateje nyine niyo mahirwe y'abamukeba cyangwa se y'abanyamakuru bashaka gucuruza nibyo nshaka kuvuga. Ubu Barcelona ni equipe ifite ikibazo kiri technique. Ntimuvuge ntabwo nshaka kumva ngo Suarez yaravunitse. Ntabwo nshaka kubyumva impamvu nshaka kubikubwira nyine reka nyikubwire. Ntabwo Barcelona iba ikipe y'ubukombe ni ekipe yakinaga ifite fonef nta mu nef uvuga nta mu pointer ifite. Kuba rero Suarez yavunitse ntabwo nshaka kubyumva mu matwi y'abantu bavuga ati nicyo kirimo gutuma Barcelona yitwara nabi. Twemeranye yuko Barcelona ifite ikibazo kiri technique. Ni nabyo navuga karenti nubwo Valverde yirukanywe ariko hakagombye kureba departement technique yose. Harimo ikibazo haba ari ikibazo cya recruitment yaba ari ikibazo cyo guforma abana bazamuka muri La Masia harimo ikibazo kitari element imwe ahubwo ari ikibazo cya departement ya technique. Ntabwo rero nshaka kumva abantu bavuga ngo Barcelona ngo yavunikishije uyu kera tugiye gutwara Champions League access yose nta bantu dufitemo. Ureba ko yaturigeze muri kujya muri axe yafashe Drogba. Icyo gihe Drogba yari umukinnyi ucyaye cyane. Icyo gihe twatwaye Champions League. Ntabwo rero ntekereza ko ikibazo ntabwo cyagakwiye kuba element ahubwo ikibazo kiri technique. Ari navuga ni Eric Abidal watunze agatoki Ernesto Valverde amaze kugenda. Ejo muri dushobora kubona nawe za ntoki nyarewe zigarukiye. Turebe ntekereza ko Barcelona bagagombye kureba yaba ari na board ari naho bigeraho nkumva board nayo nkayibazaho ko board niyobora izo department zose zigiye zitandukanye bagombye kureba ikibazo kiri technique bakareba ukuntu twikura muri bino bihe bidakomeye nako muri bino bihe bikomeye nkuko nabivugaga. Ariko ntekereza ko ikibazo si element ikibazo ni technique ni ikibazo kiri technique kiri kuri department level ntago ari umuntu ku giti cye. None ibyo bibazo byose nk'umwe nabibajije Kabera mu kanya nk'umuntu w'i Catalogne amatora aregereje. Ejo bundi twabonye Xavi ni umwe mu batoza bari bagiye guhabwa akazi yanga kuza. Abidal avuga ko wenda ataraba tayari ariko amakuru nyayo ahari nuko umwe mu bagomba umugabo uzahangana na president w'ubu ngubu niwe Xavi ni inshuti ye magara
ni nawe ashaka ko namara gutsinda ari uzaza kuyobora Barcelona. Ibi byose bibazo bihari mu by'ukuri Valverde nako Bartomeu arajyana nabyo gute kugera muri icyo gihe cy'amatora? Burya hari igihe ikintu kibi kikubaho ukagira ngo ukibaza ati twe nk'abafana n'igihe uvuga uteye ko se mana nk'ibi ubikoreye iki koko. Hari igihe amarangamutima turenga tukagira, ariko hari igihe ibintu bibi bikubaho kugira ngo wongere wiyubake. Ntekereza ko rero ibi bintu birimo kuba kuri Barcelona bibaye mu gihe cyiza, hari kuri inde ndavuga aho mu rwego rwa politiki, ngiye mu rwego rw'abayobozi ndimo kuvuga nk'abafana, ndimo kuvuga nk'abantu bashobora kuzatora, urugero bashobora kuzatora president. Ntekereza ko bibaye mu gihe cyiza cyane ko mufite ibyangombwa. Yes, ntekereza ko rero bibaye mu gihe cyiza kugira ngo tubone impinduka muri Barcelona. Nibyo navuga niba board, niba ikibazo kiri muri kitari abakinnyi kikaba kiri muri departement technique, board nayo ikaba itareyajisa kuko ntabwo ntekereza ko technique ntabwo bivuga umutoza. Oya, umutoza uriya nibyo wenda kabagize kuba ntabwo ari manager, biratandukanye. Uriya ni umukoca, ntabwo manager we abakoca ariko akabajera ama transfer, ibintu byose akaba ari we ugira plan y'abantu ama transfer ziri in na out. Ntekereza ko rero ubu ni igihe cyo kugira ngo departement iri technique irebe, ntabwo ari umukoca gusa, ahubwo na wa muntu recruiter se buriya ntafite ikibazo ra. Ntekereza ko rero nimba board muri no myaka yose imaze itarabashije kubona icyo kintu, ntekereza ko abazatoranye ese ibingibi ntabwo ushaka ku affecta itorwa rya Bartomeu. Nibyo nkubwira nti sinshaka kuko bilan we afite bilan yo ikibazo akenshi gikunze kuza mu matora, perezida ucyuye igihe aba afite bilan yo gutanga, mu gihe undi umukandida aba afite liste y'ibitarakozwe n'inenge gusa nyinshi zo gukritika. Ubwo Bartomeu sabi abazatora n'abafana, umufana bashaka ni mwebwe rega kuvuga abafana si mwebwe, umufana bashaka resultat nta kindi. Mu gihe rero umuntu yagize igihe cyo kwigaragaza, kwerekana icyo ashoboye ntibishoboke, ntekereza ko hari aho bizagera nabo bakaba bavuga ati biratunaniye wenda dusezere cyangwa iki. Ariko niba ikibazo kiri technique kidashize muri aya mezi, baracyafite igihe cyo bakikosora. Mu gihe rero iki kibazo kiri technique kidakemutse muri FC Barcelona, ntekereza ko hagomba kubaho impinduka zitari kuri technique gusa, ahubwo no mu buyobozi bushyiraho izo departement cyangwa se abayoboye izo departement ziri technique. Dukeneye impinduka ku kintu kijyanye na technique muri Barcelona. Wenda kugira ngo n'ibintu bisobanuke neza, impamvu ndi kuvuga ngo ni mwe muzatora nuko fan club ya Barcelona ariyo Peña Barcelonista Kigali, cyangwa se fan club ya Barcelona i Kigali, ni imwe muri fan club zamaze kubona ibyangombwa ku buryo abanyamuryango baratora. Abantu banabyumve neza, i Barcelona abanyamuryango baratora, harimo n'uyu mugabo rero turi kumwe hano muri studio, n'umwe mu bantu bazatanga ijwi ryabo. Nizere ko uzatora ibyiza. Urakoze gukomoza kuri Peña Barcelonista Kigali. Gutora byo urumva dufite aho tubiganirira, nubwo navuze muri rusange dufite aho tubiganirira, ntago nigeze itora nibanga ngira ngo nibyo natangaje. Ariko imvugo yawe turi kumva hano ibintu biganisha. Yego, nanabwira abantu, ubwo ise mboneraho n'umwanya wo kubwira abakunzi ba FC Barcelona ko nyuma yo kuba official fan club ya FC Barcelona mu Rwanda ariko no muri East Africa, ubwo urumva turi fan club yemewe ya FC Barcelona ya mbere mu Rwanda ndetse no muri East Africa. Ubwo rero ibyo bintu ni nkuko twatojwe, turi intore zirivuga, iyo zivuye ku rugamba hari ibyo zagezeho zirivuga. Ubwo rero ku itariki ya 24 z'ukwa kane tuzivuga twivuge ibigwi byacu, twivuge ibyo twagezeho, ndetse tunarebe n'igihe nuko twakomeza gutera imbere kugira ngo Peña Barcelonista Kigali ikomeze kuba ubukombe. Ubwo rero ubwo simbivuge mu migani ngo abantu ntibabyumve, officialisation ya FC ya Peña Barcelonista Kigali tuzayicelebratinga. Dufite ibirori byo kwizihiza kuba twaremewe nka fan club ya FC Barcelona mu Rwanda ndetse no muri East Africa, aho kwikubitiro deja dufite abantu bazava muri FC Barcelona. Singiye gutangaza
amazina yabo hano ariko Abidale ntawe urimo ndagira ngo bibe bizabe Just surprise ndagira ngo bizabe surprise ariko ni abantu baguze deja n'amatike bari ready kandi ni amazina azwi at least turashaka kumenya ni amazina azwi Sabiti ushobora kuba utabazi kuvugwa oya ni amazina azwi kuvugwa ni amazina azwi ntabwo twatumira umuntu utazwi oya ndavuga wowe ushobora kuba utamuzi ariko nk'umuntu wenda ukurikirana FC Barcelone cyane birenze uko bikurikirana akaba amuzi cyangwa se abazi ikindi nuko uretse ayo mazina 7 wenda ushobora no gusanga wa mugani atazwi n'abantu muri rusange ariko turimo no gutumira undi muntu wese ukomeye muri FC Barcelone izina ryose rishoboka muri FC Barcelone ndaza kwereka amakopi ya invitation twagezeyo twarabatumiye ikindi nuko tuzaba turi mu gihe of course mu minsi 100 twibuka jenoside yakorewe abatutsi ntabwo bizaba ari uguselebratinga gusa ahubwo tuzaba dutumira n'amahanga kugira ngo aze arebe ibyo u Rwanda nyuma y'ayo mahano yo muri 1994 nyuma y'ayo mahano y'ibyabaye byose tubereke noneho nuko tumaze kwiyubaka ubwo bivuze ko bigomba no kujyana umurongo wanyu n'amateka y'igihugu cyacu na gahunda zindi z'igihugu umurongo wacu wo kwivuga uzaba ari kwishimira kuba twarabaye official fan club kuko ibyo dukora byose tuba tuvugira izina ry'igihugu tuba turepresenta igihugu nyuma yaho rero niyo mpamvu twatumiye abo bantu no muri icyo gihe kugira ngo bazaze ngira ngo uko event izaba imeze tuzajya gusura urwibutso rwa jenoside ruri ku Gisozi niyo gahunda ya mbere ikurikiye tuzasura abantu bacitse ku icumu aho tuzasura $1 campaign ndetse tukajya no kuremera abantu bagize ikibazo kubera jenoside abapfakazi imfubyi bagiye batandukanye aho tuzaba dufite ibikorwa byo kugira ngo tugende dusabane nabo tubereke yuko turi kumwe nabo ikindi nuko tuzatumira inzego zitandukanye z'igihugu kugira ngo yaba icyo turimo gukora ubu ni Barca ni FC Barcelone n'u Rwanda ni connection iri hagati y'u Rwanda na FC Barcelone Barcelone imenye yuko hari igihugu giteye imbere igihugu cy'ubukombe muri Afrika kiyoboye muri byose ndetse na Barcelone n'u Rwanda narwo rumenye yuko hari ekipe ya FC Barcelone ikunzwe ku isi ikina umukino mwiza ifite message nayo itanga ariyo Meske un club inafasha ndetse no mu bintu bigiye bitandukanye yaba ari UNICEF yaba ari ndibuka ko President Yohan Laporte yageze kunyura mu Rwanda agiye muri Congo donc bamenye yuko buri institution cyangwa se buri rwego rumenye yuko ko umwe ahari kandi ahagarariwe ubwo rero iyo connection niyo target yacu ya mbere hari byinshi hari n'abayobozi twatangiye kuvugana b'inzego nkuru z'igihugu tugira ngo nyine Barcelona izaze mu Rwanda mu buryo hashobora no kugira ikindi kivamo ubwo rero natumira abantu dufite inama rusange vuba ku itariki 23 bizaba ari dimanche aho tuzakira abanyamuryango bashyashya hari n'abandi bifuza bahora bakomanga bifuza kuza muri Penya Barcelonista Kigali ari wo mwanya tuzabakiriramo ikindi nuko amakarita y'abanyamuryango agiye kuza ubwo bizaba ari kugira ngo hari bizuzuzwa kugira ngo abantu batangire babone amakarita y'abanyamuryango ba FC Barcelone ikindi tunategure n'uwo munsi mukuru uzaba ari ikirori kiri ku rundi rwego murakoze Meske un club cyangwa se birenze kuba ari ikipe ya football ariko tunizera ko mu byo mukora byose nkuko umuyobozi w'ikiganiro arimo ambwira mu kanya ati izere ko ejo bundi tuzabona u Rwanda kuri stade za Barcelona cyangwa se ku myambaro nkuko bimeze ahandi twizere ko biri mu nzira nziza kugira ngo icyambere cyo narakikubwiye yuko logo yacu izajya kuri stade izajya kuri Camp Nou hazabanditseho ijambo Kigali ubwo rero n'ibindi nabyo turimo kubijyamo bizagenda bikurikira ntabwo twebwe ndashaka kubivuga neza ntabwo twebwe tuzabwira u Rwanda ngo twiyandike hano ariko twebwe nka Penya Barcelonista Kigali turi umuryango wo kugira ngo ndabizi ko u Rwanda rushobora guverinoma ishobora kugenda ikavugana na Barcelone ariko noneho turi twebwe uko tugize ibyo byose ubu dufite connection dufite fan base kandi tunafite connection kuruta wenda nk'umuntu waba ushinzwe iyo gahunda ya Visit Rwanda ubu rero ntekereza ko turi umuryango wo kugira ngo
ibyo bintu bibe twabyakiserera bibe byakihuta. Ntabwo mvuze ko bizaba, ariko hashobora no kuba ikindi kintu cyagize. Ubu umujyi wa Kigali ufitanye partenariat na City of Barcelona, ni ubufatanye mu bijyanye n'ibidukikije. Urumva ko rero u Rwanda na Barcelona bashobora kugira byinshi bakora atari kwandika ku mupira gusa, ahubwo yaba ari n'ubundi bufatanye, kuko Barcelona yateye imbere kuruta Kigali. Hari byinshi rero twakigira ku mujyi wa Barcelona, cyangwa se bidahuye na siporo kandi binyuze muri no Peña Barcelona Star Kigali. Birumvikana rero, reka duhite tuva i Catalogne twerekeze kuri Kakarwa benshi bahanga amaso kenshi muri weekend ni mu Bwongereza, aho bwa mbere mu mateka habayeho break cyangwa se ikiruhuko cyahawe amakipe, ikiruhuko cy'iminsi 10 kugira ngo amakipe aruhuke. Ni ibintu bitari bisanzwe. Frank, sinzi iki kiruhuko akenshi amakipe y'Ubwongereza ntiyaruhukaga, yarakomezaga kugeza igihe saison irangiriye amarushanwa ku yandi. Inyungu cyangwa igihombo kiri hehe mu kuruhura cyangwa se guhagarika amwe makipe akajya mu kiruhuko muri kino gihe? Kuri jewe nta gihombo yizo kirimo, ahubwo ni inyungu. Ni inyungu cyane cyane ku makipe ni igihombo kuri twe. Hari amakipe tutari bubone muri za weekend. Twibuke ko abantu umupira nta karaba amashini n'abantu bafite umubiri. Ni inyungu cyane cyane ku makipe ayikina n'ibikombe by'i Burayi. Burya mu Bwongereza bafite umwihariko wabo, amakipe yakinaga shampiyona yo yamaze kwimenyera, ariko amakipe menshi yabihomberagamo cyane ko kuno kwezi kwa kabiri niho hazaga kimwe cy'umunani cya Champions League. Ugasanga amakipe menshi afite ya mikino yegeranye cyane, FA Cup, Carling Cup, shampiyona, agomba no kujya kuri Champions League. N'ikindi kandi mu gihe cy'ubukonje, niho abakinnyi benshi bavunikira. Kubera iki? Mu gihe gikonje ubundi abakinnyi hari duel bakora, ukaba wanavunika gahoro ntubimenye ko hakonje, ugasanga yenda nyuma haje ingaruka. Ni byiza rero ko habaho kino kiruhuko kugira ngo abakinnyi bakina mu Bwongereza nabo bitabire Champions League bafite ko bafite freshness physique, kubera ko babonye akanya ko kuruhuka. Bizafasha cyane cyane amakipe ari makina Champions League. Ubwo tutibagiye twavuga nka ikipe, ahubwo navuga nk'urugero nk'ikipe ya mbere byungukiramo ni nka Liverpool ko hari imeze nibyo yamaze gusiga abandi bakinnyi andi ma ekipe uyu mwaka, ariko noneho bibafashije byakarusho kuruhuka, bakongera noneho gukomeza umurego barimo bafasha umwanya wo kuruhuka kugira ngo. Hari ikintu kimwe gikomeye ukomojeho ku bijyanye n'imvune muri iki gihe cy'imbeho, abakinnyi bavunika rimwe na rimwe ntibabimenye. Ibi bisobanuye kuko abantu benshi baribaza impamvu mu Bwongereza ubu ngubu harakonje, haracyanakonje. Ikipe ya FC ya Liverpool yafashe inzira ijya i Dubai mu bushyuhe. Abantu ntibumve logique kuko ugiye kuruhukira ahantu hashyushye kandi uri bugaruke ukirire mu bukonje. Uvuye mu bukonje ugiye kuruhukira mu bushyuhe, ugaruke mu bukonje gukina. Niyo sano? Yes, cyane rwose cyo bishatse kuvuga. Buriya Liverpool yarebye kure cyane, kuko buriya abakinnyi bose mu gihe cy'ubukonje ntabwo babyishimiye. N'abakina kubera akazi nta kundi babigenza. Ariko rero buriya gufata umwanya bakava muri ba bukonje, bakaruhuka umubiri, ukaruhuka kimwe bibiri, bakongera bahagaruka kuri bo, hari ikintu bizabafasha mu buryo buri psychologique na physique, ku buryo gukomeza shampiyona bizabafasha cyane. Kira kigiye gufasha Liverpool cyane n'andi makipe arimo akina Champions League kuzitwara neza, kubera yuko ubundi byarabagoraga cyane n'abatoza bajya bigarukaho yuko rwose bitumvikana kuba FA nta kintu bafashaho kugira ngo bitware, bashobore kwitwara neza hanze. None ubu ngubu cya kirego abatoza bajyaga bashinja FA kigiye kuvaho, kuko bahaye uburyo bwo kuruka mbere ko bajya muri Champions League. Ibiri amahirwe Man City na Liverpool muri Champions League cyane rwose. Reka rero dusoreze hano ikiganiro cyacu Cafe Sport. Ndabona isaha 1:15 irangiye. Twagarutse kuri byinshi cyane. Edmond Nkusi akaba ari president wa Peña Barcelonista Kigali. Reka tugushimire ku musanzu wawe n'ibitekerezo byinshi cyane waduhaye kuri ikipe ya FC Barcelona, Visca Barcelona. Reka nshimire nanone Frank Kabera Romeo nawe ku busesenguzi bwe bwiza cyane aba yatugejejeho. Nshimire nanone ikipe ngari iba yamfashije kubagezaho kino kiganiro, iyobowe na Shema Blaise n'abandi bose. Reka nanone nshimire Gladen Coffee iba yadufashije kunywa coffee mu kiganiro. Nshimire mwe mwese mwafasha akanya kanyu ko kudukurikirana. Nitwa Eddy Sabiti, iyi ni Televiziyo Rwanda, ikiganiro ni Cafe Sport, naho ubutaha.